Turabasuhuje kandi tubahaye ikaze mu kiganiro cyacu cy'uyu munsi. Nk'uko bisanzwe hano murabizi ko tunyuzamo tukabazanira abatumire bagiye banyuranye. None kuri uyu munsi rero twabazaniye Padiri Apollinaire Ntamabyayiro mu gitabo cye aherutse gusohora cyitwa Le fin de l'Esprit Saint au XXe siècle, akaba agisohoye vuba ahangaha. Tubibutse yuko kandi mbere yuko asohora kino gitabo yari yasohoye n'ikindi cyitwa L'hymne à la vie, icyo kandi mukaba mwarabashe kugikurikirana hano kuri JC Studio 360 twamuhaye interview ku buryo bwimbitse, mukaba mwarabashe kumenya byinshi kuri icyo gitabo. N'uyu munsi rero twamutumiye kugira ngo atuganirize ku gitabo asohoye nyine vuba, aricyo nababwiye. Kikaba ari ikiganiro kiri mu rurimi rw'Ikinyarwanda ku gitabo kisohoye mu rurimi rw'Igifaransa. Ubwo rero tukaba tugira ngo tubafashe abatabashe gusoma kino gitabo cyangwa n'abandi bavuga izindi ndimi kugira ngo tubasobanurire muri make ibikigize, dore ko ari igitabo iyo ugisomye wumva roho akumanukira kandi usobanukirwa neza na Esprit Saint, roho mutagatifu ukuntu akora. Mbere na mbere kugira ngo duhe ijambo Padiri Apollinaire, afite doctorat muri théologie muri université yitwa Pontificia Santa Croce, afite masters muri psychologie de l'accompagnement nayo yayihereye byose mu Butaliyani. Iki rero akaba akunda kwandika ibitabo bigiye binyuranye. Ubwo rero tukagira ngo tubabwire kuri iki gitabo nyine yasohoye vuba. Namwe rero kandi aba bafite ibindi bitabo cyangwa bafite n'ibindi zindi mpano, murabizi ko hano tubakira kugira ngo muganirize n'abandi babashe kumenya ibyo mufite. Mu kanya gato turaha Padiri Apollinaire, ariko reka tubanze tujye mu kwamamaza, turagaruka mu kanya. Padiri Apollinaire, dutangiye ku mutwe w'iki gitabo, turagira ngo tubwire itandukanyirizo riri hagati y'umuriro cyangwa esprit yari muri kino kinyejana n'iyo mu bihe byashize. Ntabwo navuga ko bitandukanye, ahubwo navuga nti uwo mu kinyejana cya 20 ni akahe gashya cyazanye ku mikorere ya Roho Mutagatifu twari tumenyereye muri Kiliziya mu binyejana bindi byose byabanje. Ubwo nko kuzuza gishya yongereyeho kuko Roho Mutagatifu ntiyeze ariko gukorera muri Kiliziya ye, ariko ni ukuvuga ngo noneho ikinyejana cya 20 hagaragaye kidasanzwe, wavuga ngo Roho Mutagatifu hagaragaye ku buryo bundi, kuko we ahora yigaragaza ku buryo bushya. Ni Roho Mutagatifu ahora adutungura, ntabwo ahora ari ntagera mu kintu cya monotoni, donc ikintu gisa buri gihe, ahora avugurura udushya. Hari mu kinyejana cya 20 gishya yazanye rero gikomeye, ni uko ubundi twari tumenyereye ko batubwira ko muri Kiliziya hari umuntu kanaka wagize imikorere ya Roho Mutagatifu idasanzwe, bikagaragara mu gutangiza nk'umuryango w'abihaye Imana, gutangiza nko ibikorwa bishya byo gusenga. N'iki kintu cya 20 cyabaye icy'umuriro wa Roho Mutagatifu muri Kiliziya zose no mu bakristo bose, atari muri Kiliziya Gatolika gusa, ahubwo no mu yandi madini, ukabona hari ikintu kivuguruwemo cyo kumvisha ko buri mukristo mu by'ukuri yahamagariwe kuba intumwa, kwa tubitagenewe gusa abayobozi bonyine mu madini, ahuko mukristo yose yahamagariwe kuba intumwa. None Padiri, ni iki cyaguteye kwandika kino gitabo? Cyanteye kwandika icyo gitabo ni impamvu nk'eshatu. Impamvu ya mbere ni icyifuzo cya papa uyu dufite Francisco, mu myaka 2 ishize yahuye naba muri muvuma charismatic mu Butaliyani n'amatsinda y'abasenga yose, none harababwira ati muri 2017 mbahaye karibu hano i Roma kugira ngo tuzahimbaze yubire imyaka 50 ivugururwa rimaze muri Kiliziya. Iyo ni impamvu ya mbere. Imyaka 50 irashize ivugururwa ritangiye, hari abakristo benshi bari mvugana no mutatifu batazi ko baririmo, hari n'abandi barigezemo bakabivamo, ariko uwo muriro wari umutatifu ukagumya kubakoresha no mu yandi matsinda bagezemo. Iyo ni impamvu ya mbere. Ni iki rero nyuma y'imyaka 50 twakwishimira
mu bijyanye n'ivuga mu mutatu muri kiliziya gatolika ku isi hose iyo ni impamvu ya mbere yego impamvu ya kabiri yabinteye nuko najyaga impaka n'abantu bamwe na bamwe cyane cyane hano muri iki gihugu cya Canada bakubwira bati ivugurwa muri Roho Mutagatifu ni itsinda bisa nk'iri ku ruhande icyo bita marginal ntabwo ryinjiye muri kiliziya rwose rero nshaka kwerekana ko ahubwo mu ntangiriro zayo byari muri kiliziya ahubwo bamwe mu bayobozi bakiza ntibashobora kuryumva bakagenda barishyira ku ruhande ku buryo abayoboke benshi barangirije no mu yandi madini kuko babonaga basa nk'aho bari gutotezwa muri kiliziya impamvu ya gatatu yari yanyuma navugaga nuko nanjye kwa ngivuga n'umutati buryangiriye akamaro gihewe na navuga ko namenye gusenga ku buryo uvuga uti ndi gusenga nisanzuye mu magambo yanjye ariko nije mu ivugururwa nari umwana nari muto rabitabanga adolesa ariko gihe nashobye kumva rwose ko nshobora guhura n'Imana ngi tukavugana tugakundana kuva rero ukuntu nahuye n'Imana kubigeza ku bandi nabyo byaba ari byiza kandi bibafasha iyo bahamagara Esprit Saint cyane cyane muri Eglise Katolika usanga bakoresha amajambo yo mu Kilatini wenda muri yo twavugamo nka Veni Creator Impre Suprena Gracia Sequi Totu kubera iki bakoresha ayo majambo bahamagara Roho Mutagatifu icyo nicyo bituruhererekane no kuvuga ngo ururimi rw'Ikilatini guhera mu gihe cya Yesu n'ibintu rwakoreshwaga cyane muri kiliziya urabizi neza ko abaromani bamaze gukoneza isi nk'uko iyo gihe babyitaga ururimi rwabo cyari Ikilatini basanga barutiye kanabo bakonje bose kiliziya rero ho ingoma y'abaromani hirimiye yagumanye Ikilatini nk'ururimi rwa kiliziya ano indirimbo za mbere bisinzo bya mbere bya Roho Mutagatifu kandi masinjo cyari mu Kilatini ntabwo bisobanura gusa ko n'uyu munsi ariko bikimeze ariko no hari uwo murongo watangiye cyane cyane mu gihe cyo hagati wo kugira indirimbo nziza za Roho Mutagatifu mu Kilatini guhamagara Roho Mutagatifu mu Kilatini bigasa nk'ibikomeza biri mu byiza bya Kiliziya Gatolika nuko ifite mu Kilatini bituma Esprit yumva vuba cyane cyane oya ntabwo ari byo kuko Esprit yumva indimi zose kuko na formule Roho Mutagatifu adashobora kumva Esprit se yakugendereye kera ukiri umwana twavuga yuko Kiliziya Gatolika mu Rwanda none yari ikiri gukura yego yari yarakuze ariko none twavuga ko yari ikiri gukura ukiri umwana wagenderewe na Roho Mutagatifu ugeza naho witangira Imana ujya mu murimo upadiri none ni gute roho yakugendereye icyo yakugendereye wabitubwiraho sinavuga ko Kiliziya yari ikiri gukura nubwo bwose wende yari yoroshye mu murongo wo gukomera mu kwemera ariko Kiliziya y'u Rwanda icyo gihe hari imyaka isaga 80 bakaba abamisiyoneri ba mbere bageze mu Rwanda mu 1900 hari mu kwa kabiri urumva bijya gusa nk'igihugu yatangiye no hari mu kwa kabiri icyo gihe rero ibiri imyaka 50 yari yarangiye uburyo amaze imyaka 50 amaze kuba mukuru ntago bakiri umwana deja noho twarenze imyaka 75 ahubwo twavuga ko ari ivugururwa ryari kigera mu Rwanda nge kuri nge nije mu ivugururwa muri za 82 mu byo kurya gese mu gano muri 2005 bavuga muri imyaka 2005 abantu benshi bari bakibyita ngo ni amasengesho nko muri agisiyo ubwo yari agisiyo gatolika none ukabona abantu bagiye hamwe cyane cyane wa paruwasi yari nk'abapadiri b'abazungu padiri bera b'abamisiyoneri nibo batangije ibyo bintu uko mubitabo mbivuga nyine babikuraga i Roma bakagaragaza ko byo gusenga bushya bwadutse none wa paruwasi yabo abari yatangira ibyo byivugururwa mu by'ukuri navuga ko nagiyemo cyane cyane nkurikiye mukuru wanjye Aloyizi weru yari mu bayobozi icyo gihe bivugururwa nawe ari umusore niwe nkurikira urumva ko nawe yari akiri muto ariko noho yamaze kwira mu bayobozi kubera ko ari mu batangiye icyo gihe ari umukatechiste kugira ngo noho gihe nkagenda by'amatsiko ngiye kureba ibyo bari gukora ariko Roho Mutagatifu nuko yari mfata nyine noneho kugeza iki gihe nakoze isengerezwa mu myaka 15 ntangira kumva mpamagariwe rwose kuba misiyoneri byana gutungura kuko iyo numvaga mfite impumero ikomeye cyane yuko hari ijambo rya Paul Mutagatifu bavuga ngo malera moi si je n'annonce pas l'évangile bavuga ngo ni ibyago byanjye n'intama z'ivangile numvaga bizaba nk'intego yanjye ariko uko nagenda nkura nagiye numva ko naba ntandukiriye cyane kuko izo mbaraga ntazo nzabona ndagiza mvuga nti ingabire yawe irampagije
Nanone muri kino gitabo uyu gisomye ukomeje usoma Fadiri yibanda kuri renouveau charismatique n'ukubera iki? Nuko ari imwe mu buryo Roma Mutagatifu yigaragaje nyine mu kinyejana cya 20. Uroyisi niba de renouveau charismatique gusa ahubwo ndibanda kwivugurura rya Roma Mutagatifu mu madini yandi yose. Kuko buriya iyo batangiye kuvanga Pentecoti mu by'ukuri ni nk'agashami kamwe k'iryo vugurura rya Roho Mutagatifu. Ni ukuvuga rero ngo si Gatolika gusa ahubwo noho ni muri rusange. Ariko mu Gatolika byo muri Gatolika by'umwihariko kuko habaye nk'icyo kuba nk'ivugurura ry'imisengere n'imikorere ubwo hadutse abasore n'inkumi batangira gusenga mu magambo yabo. Urabona twari tumenyereye ko hari ibitabo byanditseho amasengesho, indirimbo, amasomo, noneho umukristo utazi gusoma no kwandika cyane cyane akaba agomba gufata ayo masengesho mu mutwe akajya asubiramo kumva ko aribwo ari gusenga. Ivugururwa rero ikintu ryakoze kidasanzwe cyagisanzwe muri Kiliziya Gatolika ni uko noneho umuntu wese yashobora kwivugira ngo ndumva nanjye Roho Mutagatifu ashobora kunganiriza njye nk'umuntu kandi nkaba nshobora kubwira Imana icyo nshaka. Ndibuka ubwanjye buriya Padiri Ubaridi uramuzi. Baya rero Padiri Ubaridi we aha ari umudiyakoni ari kwitegura guhabwa ubupadiri. Nigeze nari umusore nanjye nitegura kujya mu seminari nkuri icyo gihe. Nigeze rero njya gukorera igihe cy'imyiherero muri paruwasi avukamo yavukagamo ya mwese. Ubwo yari ahari nk'utegereje ubupadiri noneho agatungurwa n'ukuntu abo bantu bari kuvuga amasengesho mu mutwe. Ibyo bintu mubikuraho byanditse icyo gihe nari ndimo nk'umuntu wari uhugutse cyane igihe tubiganiraho nabo twamenyanye rwa mbere njye nabwo ari mwezi ari umudiyakoni nabwira nti ngewe ibintu rero ntabwo amasinsho tuvuga ari ayanditse. Roho Mutagatifu aratubwira tukamutega amatwi noneho tukavuga ibyo atubwiye. Ariko sinashobora gusobanura uko Roho Mutagatifu avuga usabwa nti niwe utubwira tugasubira mu byo atubwiye. Nuko kumva ko nari kuvuga amasengesho yawe akavuga ati ibintu nkiye bitangiraho. Nuko Baridi yatangiye nyuma Padiri Tadifu aza mu Rwanda ajya gukora umwiherero ari umupadiri w'umusore agaruka rero yamaze kumva no gukora umutatu ashobora gutanga n'amasengesho uko atanditse. Ibyo rero bya nuko byakuze rero ni nk'icyo navuga mu by'ukuri kimwe hariko wivugururwa impamvu mbyibandaho. Ni ibyiza byinshi byakoze muri Kiliziya ugasanga na kenshi natwe ababirimo tutazi ko byabikoze. Nk'ubu ushobora kwibaza ko mbere y'imyaka ya za 80 ntiwashobora kuvuza ingoma muri Kiliziya Gatolika mu Rwanda. Ntibyashobokaga. Ndetse hari n'amadiyosezi nka diyosezi ya Nyundo yabirwanyije kugeza muri za 90. Bituma impamvu ibyo bintu by'ibyaduka by'ingoma bita ko bivuye mu baporo bije muri Kiliziya Gatolika. Kuvuga da buri mu ijuru turambuye duteze ibiganza nk'uko tubigenza bimaze kumenyerwa. Benshi tubikora ku buryo bwisanzuye nta ukibitekerezaho ariko mbere abakristo bose mu misa baga bameze batya. Bayifashe rwose amapfubyi bameze batya. Ariko igihe cyageze abantu bagomba kwirekura byose ni imbuto bikaba ku buryo nava ko ari indirect bya Roho Mutagatifu. Ariko byamaze kwinjira mu mikorere no mu misengere yacu no mu mivugire yacu no mu mibereho yacu ku buryo nta n'ukibyibazaho. Byose rero byatangiranye n'ivugururwa mu Roho Mutagatifu. Iyo gahunda narayumvise kandi ndayikurikira nk'umupadiri ndayikurikira nk'umuteolojiya nayumvise mbona n'amari yagishya abantu babigizeho akenshi yibanda ku buzima bwa rugamba bwabanje bakikurikizaho uburyo yaje kugaruka uburyo yazanye Komunisi Dore Emmanuel mu Rwanda ngira ngo bininjira neza mu murongo turimo tuvuga mu Roho Mutagatifu. Kuko Komunisi Dore Emmanuel ni ishami ryashibutse ku ivugururwa muri Roho Mutagatifu muri Kiliziya yo mu Bufaransa. Rugamba yagiye mu Bufaransa avayo
azawe n'umugore we Dafroza kugira ngo batangize iryo shami rya Emmanuel muri kiriziya mu Rwanda. Uribaza ruti ese ubutagatifu bwe urabuvugaho iki? Cyambere navuga ko Rugamba Cyprien simuzi ngewe ubwanjye ku buryo navuga ngo turamenyeranye, twari tumenyeranye nari muzi muri komitore Emmanuel nk'undi mupadiri mu Rwanda, ariko sinigeze mvuga ngo mfite ikiganiro cyihariye ngewe nawe. Noneho ibyo nabonye nibyo numvise nibyo nasomye. Geraho kwibanda wenda ku butagatifu bwe, nakwibanda ku buryo ahubwo Kiliziya Gatolika ishyira abantu mu batagatifu muri rusange, tagarukiye ku Rugamba wenyine. Uko ari ku Rugamba wenyine wenda ari kuvuga uti kuki batashyizemo nka Nyirabahindi Dafroza wakunze kuvugwa cyane nk'uwishwe mu by'ukuri yihaye Imana kubera ko umuntu yashakaga kumuviola. Wavuga nk'uwitwa Gudura Nyirabarima, umwe mu bakristo kazi wo mu Rwanda watwitse n'indaro ziwabo kugira ngo yemere bamubatize, arabatizwa. Wakomeza ukavuga nka Mama Teresa Kamugisha. Teresa Kamugisha ni umubikira w'umwene bikira, wabaye mama mukuru wa mbere w'umunyarwandakazi wo muryango, ariko ubutatu bwose uko abaye mama mukuru, ahubwo nuko n'ubuzima bwe bwari ubutagatifu ku buryo yari afite n'ukuntu rwose agira ibintu byo kwerekwa, kubonekerwa ubuhanuzi, ibintu byinshi cyane byamaranga muri iyo myaka. Hari n'isinigero zindi wafata z'abantu b'abatagatifu mu Rwanda, hari n'abavuga umwami Rudahigwa wegera u Rwanda Kristo umwami, ushaka wanakomeza liste n'indi abutse kuki abo ngabo babarenzeho, noneho wenda bakaba bageze kuri Rugamba Cyprien w'ejo bundi. Kuki babarenzeho? Ubutagatifu muri Kiliziya muri kino gihe bugira abantu bashyiraho komisiyo yo gusaba k'uwo muntu ajya mu rwego rw'abatagatifu. Kuvuga ngo abo bandi bose babanje, wenda avuga uti kosa ni ryande sindize, ariko nta komisiyo yigeze ibaho ngo isabe ko abo bantu bashyirwa mu rwego rw'abatagatifu. Icyo ni icyambere. Rugamba Cyprien niwe rero afite Communauté de l'Emmanuel yavukiye mu Bufaransa, akaza akayikomeza mu Rwanda akayihisura ifite kugeza uno munsi. Nyuma akaza kwicwa muri Jenoside, ariko abo ngabo nyine cyane cyane abo Bafaransa muri Communauté de l'Emmanuel nibo basabye ko uwo muntu wabo bakwiga imibereho n'ubuzima bwe maho bakamushyira mu rwego rw'abahire, nyuma akajya mu batagatifu. Iyo mikorere y'iyo komisiyo ntahihuriye n'iby'abandi baba bari kure. Ndavuga ngo komisiyo yakoze icyo igomba gukora, irapostira ishyira umuntu mu basabirwa ubutagatifu. Noneho aho bigeze aha ngaha nyine bagomba kureba niba ubuzima bwe buhuje n'ibyo bari gusaba, bagategereza ko azabaho n'igitangaza, noneho bakamushyira mu batagatifu. Ariko nuvuga ngo navuga muri make ngo inzira barimo ni inzira nyakuri ya Kiliziya, kuko habonetse abantu basaba ko Rugamba n'umugore bajya mu batagatifu. Intambwe bagezeho mu Rwanda no kuvuga ngo mbese uwo muntu arabikwiye, ubonye ko bashyizeho urukiko rwo kubikurikirana, uragomba kuboneka abe abatanga ubuhamya bw'ibyiza yakoze. Ariko kuba urukiko rugiyeho nuko n'abamuzi ku bundi buryo n'abashobora kujya gutanga ibyo bazi, ni ukuvuga abo bita leta muri di diable, ni ukuvuga ngo abahamya ba Sekibi. Ariko navuga abahamya baje kugaragaza ibikorwa Sekibi yaba yarakoze yarakoresheje Rugamba, ni uko ikibazo kiba kimeze. Noneho babishyira hamwe bakabisuzuma bakareba bati dukurikije uko bimeze dushobora kubyohereza i Roma, komisiyo y'i Roma ishinzwe iby'abatagatifu nayo ikabyiga ikamushyira mbere na mbere mu bitwa abagaragu b'Imana, nyuma ikavuga iti mushobora gutangira kumwisunga amaze kugera mu bahire, icyo kibazo yakaba umutagatifu. Ariko inzira cyari ndende ku buryo ubu ngubu n'amarembo yose afunguye. Turabashimiye rero nshuti mwari mukomeje kudukurikirana hano kuri JSDO twasaso santi. Tubari turi kumwe na Padiri Apollinaire Ntamabyayiro mu gitabo cye yasohoye ejo bundi cyitwa Le fin de l'Esprit Saint au 20e siècle. Iki gitabo rero twa twakibafashaga kuko kiri muri rurimi rw'Igifaransa ko batarabashe wenda kucyumva cyangwa n'abatabashe kugisoma, kugira ngo mubashe kukisobanukirwa byimazeyo cyangwa birambuye. Ubwo rero tukaba dushimiye Padiri kubona yatwakiriye muri paruwasi ye kugira ngo tumubaze ku by'iki kino gitabo. Namwe rero kandi mwaba mukeneye mushobora kuba mwaduhamagara cyangwa mukamwa twohereza email ziri. Nanone kandi ku bandi babifuza ibiganiro nk'ibi ngibi cyangwa ikindi mushobora kuba mwaduhamagara kuri gstudio@sosante.com aha mushaka gusanga information nyinshi zitwekeyeho. Njyewe urabategura kino kiganiro nitwa Jaime Murindabi, nkaba mbifurije kunogerwa n'izindi gahunda zacu. Ciao ciao.